umunsi wa Pentekote twabanje kwiga inyigisho zo kuzura umwuka. None muri uku kwezi kwa karindwi n'igice cy'ukwa munani tuzaba twiga imyitwarire y'itorero rifite umuriro w'umwuka. Amen. Itorero rifite umuriro w'umwuka. Hari ikintu gikomeye cyane nkora mbibutsa iteka ryose. Hari ibintu by'ingenzi twagiye twibagirwa, twagiye dusiga inyuma, none ugasanga abakristo kubera ko batabibwiwe ntabwo babigenderaho. Kimwe muri byo ni ukuzura umwuka. Abantu benshi hano ubabaje ngo kuzura umwuka bakubwira ngo tubikoreshe iki? Ariko ntushobora guhakana, ntushobora gukosora ibyo Yesu yavuze, kuko yabwiye abigishwa barabwira ngo mva ngiye kubigisha. Bari barabonye Yesu wazutse arangije abigisha ijambo ry'Imana ahereye kuri Mose n'abahanuzi na Zaburi n'ibindi byose, abereka yuko ari we byavugaga. Arangije aravuga ati nubwo maze iminsi mbigisha, nubwo twagendanye, nubwo mwambonye mpfa nkazuka, ariko mwitonde, ntimuzajye hanze, ntimuzakure, murindirire mu murwa kugeza igihe muzahabwa ibyo Data yasezeranije. Buri igituma abakristo bagendera mu ntege nke, igituma amatorero akonje, ntabwo yuzura umwuka. Iki ngiki kuko twamaze igihe kirekire tutacyitayeho, biranagoye kubyigisha abakristo ngo bazageze aho babikunda. Kandi naho bababwira ngo ni amatorero y'umwuka, kwari aho bakubwira ngo twebwe turi itorero ry'umwuka, hari igihe njyewe nkababwira ni nyamara muzatandukanye umwuka n'urusaku. Muzatandukanye umwuka no kuvuga umwuka ariko mutamufite. Kuko hari n'umupastori nigeze kubona nawe ngani nzemera yuko muri itorero ry'umwuka umunsi wabwirije ubutumwa abona karitsiye yashizemo ibyaha. Aka gace kacu dutuyemo niko karimo amatorero manini menshi. Hano honyine ugenze imetero ijana, hano hirya hari Nazarene, haruguru yawo hari Healing Center, hirya yawo hari Betel, nta metero ijana zirimo. Hari n'igiporoserega burya natwe ntabwo tworoshye. Mu gikari cyacu hari apostolika, munsi hari Miracle Center, hirya hari abadiva, imbere yacu hari koridor. Abantu barangiza bakakubwira ngo hariya ngo hari amatorero y'imbaraga. No, Petero yabwirije ubutumwa umunsi umwe ibihumbi bitatu birakizwa biva mu byaha, twebwe turabwiriza ubutumwa indaya zikukomereza akazi mu muryango wacu. Nahoze mbwira abo twateranye ejo bundi ndavuga nti hari umuntu wanteye agahinda ejo bundi nisohokeye hano sinzi ibyo nari ngiye kugura hariya muri buriya buduka buri hariya, mpura n'umukobwa wasinze byembye, wa wundi ugenda arimo gushakisha aho kiri buriya yatakaye. Araza mbonye, araza atari ko pasto, ati turagukunda cyane, tukagira inkuru, aturigisha tukanezerwa. Ndigisha ukanezerwa ukaba wasinze? Mana yisibije. Ubwo rero njye ngenda mbeshya abantu ngo ufite power, njyewe nahise mba challenged. Erega muhere no kuri mwebwe mwicaye hano, abantu baraza bakicara hano, pasta wacu turagukunda, ntabwo Imana yantumye ngo munkunde, yantumye ngo mwumve ubutumwa muhinduke. Nzababara nkubona warambwiraga ko wankundaga ngo ugiye mu muriro warahoragunyumva ku cyumweru. Ntabwo Imana yadutumye kubatera igipindi, ntabwo yantumye rwose kubashyeshya ngo munkunde. Nahitamo ko munyanga ariko mukajya mu ijuru, kuko ntacyo byantwara, nanjye tuzahurirayo. Hanyuma twihanire ku muryango, ibindi bisigare hanze, ariko wagiyeyo. Iyi itorero ryuzuye umwuka, nababwiye ibintu bitanu biranga itorero ryuzuye umwuka. Icya mbere, baramya Imana bibavuye ku mutima, ikintu bita passionate worship. Kuramya Imana wahagera nawe ukavuga ngo aba bantu ntabwo bagomba kuba barimo kuririmba, bagomba kuba barimo kubona Imana bayiramya by'ukuri. Iyo uvugana n'umuntu ureba bitandukanye n'iyo uvugana n'umuntu utareba. Hari igihe turirimba ariko tutarimo kuramya Imana. Umva abo muri worship, nimumbabarire mujye mubanza musenge Imana kugeza igihe muzajya mukora worship abantu bakamenya ko Yesu ari hano. Nubabonye muri worship namwe ubwanyu mukabanza mukanabyemera ko hari ariko. Hari igihe umuntu aririmba gusaka kora ibintu byo kugira ngo agaragare, ntabwo yari worship, ko ni ukuririmba, ni ubustari, ni ubuvedete. Iyo uririmba ushyira Yesu hejuru ni we ugaragara. Mwiyaranje mujye muririmba abantu babone Yesu. Nanjye ndimo ndabwira Imana ndayihendahenda nkabwira umbabarire nimbwiriza abantu bajye babona Yesu aho kubona Antoine. Ntabwo mukeneye retorike yanjye, ntabwo mukeneye amagambo meza, mukeneye kubona Yesu mukamutahana. Haleluya. Igihe kirageze ngo tuve mu buntu bw'ubukristo bwo gushyeshya no gushyenga. Ariko pastor avuga neza ngo twasetse ngo imbavu zirashye. Ntabwo Yesu yantumye kubasetsa, yantumye kubamwereka mukamubona
akabahindura. Worship idahindura ubuzima bw'abantu ntabwo ibirimo, ariko nabonye korali ziririmba ndetse ukabona worship leader azunguza amaboko yiterera hejuru kandi nawe atarahindutse, nta worship ibirimo. Ibyo ni ikinamico. Itorero ryuzuye umwuka rikubita worship, abantu bose bakamenya ko Imana ihari. Nuko bigenda iyo umwuka yaje, abantu babona Yesu. Na Yesu yarabyivugiye aravuga ngo umwuka wera naza azanyubahisha, umwuka wera naza muzabona Yesu. Umwuka wera iyo yaje abantu barabimenya bakava mu byaha, kuko burya ibyaha nibyo byirukana ubwiza bw'Imana. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Umunsi Adamu na Eva bakoze icyaha bavuye muri Edeni mu bwiza bw'Imana. Iteka ryose iyo abantu bakoze ibyaha, Eli na Hofune, nako Hofune na Fineyasi bene Eli bakoze ibyaha mu rusengero, ubwiza bw'Imana bubavaho, isanduka y'Imana iranyagwa. Umugore wa Fineyasi abyara umwana mwita Ikabodi, ngo nta cyubahiro cy'Imana kikiri hano. Ingabo za Isirayeli zigera ku 30,000 zipfa umunsi umwe, kuko ubwiza bw'Imana bwari bwavuye hagati muri bo. Kubera iki? Kubera ibyaha by'abatambyi. Worship nzima ibanziriza kukuva mu byaha. Iriya bindi tuba dukora no kuririmba. No kuri stade ba Jay Polly bararirimba kandi abantu barimo kunywa amayoga. Ibyo ngibyo worship ntimuzayitiranye no kuririmba. Nimureke tumanure ubwiza bw'Imana abantu babubone. Iyo umwuka w'Imana yaje, narabwiye ngo umuriro yuje ntawe ushobora kubiyoberwa, sibyo? Iyo umuntu arwaye malariya mukaryamana, ntabwo ushobora kwirirwa ubaririza niba arwaye, urabimenya kuko ubushyuhe buba buhari. Mu gitanda wiyoroshe uburingiti cyangwa wiyoroshe ishuka ukararana n'umuntu urwaye malariya ya 39 n'igice cyangwa 40, nawe ubira icyuya kandi atari wowe urwaye, kuko hari umuriro uba ukuri iruhande. Haro, muracyankurikira cyangwa mwatangiye gusinzira? Ikindi cya kabiri kiba, iyo umwuka w'Imana yaje, umwuka yamanutse, abantu bakunda ijambo ry'Imana. Haleluya. Abantu bakunda ijambo ry'Imana bakarisoma, bakarikunda, rikanabahindura. Ariko mwabonye uriya mukecuru wafashe ibitabo muri 56 witangira uhamya ko agikunda kurisoma, ryaramuryoheye. Iyo umwuka yaje, Bibiliya iraryoha. Ariko iyo uyisoma gusa urumva ugaburiye umuntu ukamuha ibiryo by'inkoko, nakwambia nta nubwo yaryaho ibiyiko bibiri. Burya umuntu udafite umwuka, iyo umugaburiye ijambo ry'Imana ameze nk'umuntu wagaburiye ibiryo by'inkoko, ntabwo biba ari ibye. Niyo mpamvu Bibiliya iravuga ngo umuntu wa kamere ntashobora gusobanukirwa ibintu by'umwuka, niyo urimo kubivuga ajya impaka. Ni nacyo kibazo dufite muri iyi minsi, abantu benshi bajya impaka, barajya impaka n'ijambo ry'Imana. Ubundi ijambo ry'Imana ntabwo rigibwa impaka, ijambo ry'Imana ryemeza abantu bagatsindwa cyangwa bakabivamo. Nibyo bintu bibiri gusa, bajya impaka baguma hagati, ntabwo ari cyo ryagenewe, ntabwo ari ryo kugibwaho impaka. Abantu baribeshye bibwira ko Yesu ari perezida cyangwa ari premier ministre, ariko nabo mbona iyo batanze amabwiriza abaturage barayumvira. Nta nubwo nzi ko Yesu akiri na perezida cyangwa premier ministre. Premier ministre aratorwa na kwashyirwaho, perezida aratorwa. Yesu we ni umwami. Ubundi nimuziga iby'ubwami, iyo umwami yavugaga ntabwo babazaga ngo biragenda bite. Muzasome ba Nabukadineza. Nabukadineza yarose inzozi, abwira abantu ati murazimbwira izo narose, murazinyibutsa, nimutazinyibutsa murapfa. Ariko se nta muntu wigeze yibutsa umuntu inzozi ntibaba bari kumwe? Ati fine, ntacyo mumaze, babice mwese. Kandi bari bagiye kubica. Iyo Daniel ataza, bya bindi byo kuvuga ngo uburenganzira bw'ikiremwa muntu mu ngoma y'abami ntibibaho. Ari kuvuga bati umwami yategetse ngo babice kuko mutamubwiye inzozi ya Rose, akabica da ngo yari umwami. Ibintu byose byari by'umwami, yewe no mu Rwanda niko byari bimeze. Umwami yashoboraga kuza arambagira abona umugore mwiza hano, akavuga ati uriya mugore ni uwande? Bati ni uwakana. Kati mumubwira ari ku gicaniro uyu munsi nijye urara ku buriri. Fine, kandi ukumva ari icyubahiro gikomeye kumva umwami yakwambuye umugore wawe. Akaza wifitiye inka zawe akazireba, ati ziriya nka ni izande? Bati ni iza Rutayisire. Ati nzigabiye Pastor Zidi. Bakazishorera bakazijyana kwa Zidi, kuko umwami yabaga yategetse, ijambo ry'umwami ntirivuguruzwa. Ariko twebwe dusigaye dufata Yesu tukamugisha imbaga ngo hari ukundi myumva, ntabwo ari uko bimeze. Itorero iyo ryuzuye umwuka, abantu baryoherwa n'ijambo ry'Imana bakaryumvira. Icyo twarakibonye. Icya gatatu twabonye ko, nagira ngo tujye ku nyigisho y'uyu munsi, twabonye ko itorero ryuzuye umuriro w'umwuka. Wabonye ahantu umuriro uje, ibintu birashonga. Iyo ikirunga kirutse, umuriro w'ikirunga uraza amabuye yose agashonga nayo agatemba. Iyo kimaze kuzima yose arafata,
Mwarabibonye. Iyo umwuka yamanukiye ku itorero, abakristo bagashonga, barafatana, bagakundana, bakabumwe. Ibi by'amatorero yacu, abarimo bamwe banga abandi, abandi bafitiye amashyari, abandi batavugana, iryo ni itorero ritarimo umwuka, riri mu mubiri. Iyo itorero ryakonje, kandi uzareba ibintu bimaze gukonja koko, buri kintu kijya ukwacyo. Ibiti birongera bigasubira, bigatandukana n'ibyari byashonze bindi, ibiti bikajya hariya, ibyatsi bikajya hariya, ibiti bikajya hariya, ibitahiye byose birongera bikitandukanya. Iyo umuntu yafashwe n'umwuka, iyo itorero ryafashwe n'umwuka, urukundo ruriyongera. Ibyo twarabibonye ubushize kandi tuzabigarukaho. Icya kane, twabonye ko iyo itorero ryuzuye umwuka, iyo umuriro w'umwuka amanukiye ku itorero, iyo ritangiye gushonga ritembera hanze. Mwabonye ko ba Petero bari bibereye mu cyumba cyo hejuru barimo gusenga, umwuka amanutse, isogondi ikurikiyeho bari mu mihanda ya Yerusalemu, 300,000 birimo gukizwa. Iyo umwuka yamanutse, abantu bose barasohoka, abantu bakamenya ko bafite Yesu. Wakwicara iruhande rw'umuntu akavuga ati ariko ni iki kirimo gushya hano? Ko numva ikintu kigurumana hano, kandi numva gihumura nka brochette. Ati ni jyewe, byakugendekeye bita ati ndimo ndagurumana, umwuka yinjiye muri jyewe. Ati cyumva kigurumana, narifashe nishyira ku gicaniro cy'Uwiteka, none ndimo ndagurumana. Ukuri iruhande akavuga ati ko numva nanjye nshaka guhumura gutyo. Ati uzaze ngwirweka nkwereke Yesu. Wamuhumura amaso yabona Yesu, ukabona umuntu ariyongereye, nawe yiyongereye ku itorero. Buri munsi umwami Imana ikabongerera abakizwa. Ikizakubwira ko iri torero ryamanukiyeho umwuka, muzabona abantu babuze aho bicara. N'ubu babuze aho bicara kubera ko urusengero ari rutoya. Ntabwo ari ukubera ko twari twuzuye umwuka, ariko menya byarajemo da, kubera ko ubundi kera ntabwo twuzuraga. Hanyuma nyuma yaho nanasanze tumaze kwagura, hanyuma ruruzu ishyiraho n'agaferi gakeya kugira ngo bidakabye. Kuko hari ikintu nabonye, iyo itorero ritangiye kwagoka abantu bakabura aho bicara, uza abantu ba mbere batongera kuza gusenga, murabazi mbababwire, ni abasirimu. Abasirimu, uza abantu bitwa abasirimu. Iyo umusirimu ahagaze hariya ku muryango inshuro ebyiri ntabwo agaruka. Navuze ni rero abasirimu batazashira hano, reka tube tugabanije akari, dushyiremo akariro gakeya na feri. Hanyuma nitumara kujya muri ruriya rusengero, nzongera ndekure kugira ngo abasirimu batazadushiraho. Erega bamwe bari baramaze kugenda, harimo n'abansezeyeho, barambwira ngo pasta, ngo biriya bintu byo kujya nza, ngo hari igihe mba nagize impamvu, ngo naza 4:45 saa tanu nkasanga urusengero rwuzuye, ngo bingoze isoni. Bakigira CL. Abasirimu bose niho basigaye bajya bigira CL. Harimo nawe ndimo kubona hano, mvuga kuki mutarajya CL. Iyo kutarajya CL. Ubundi bagenzi bawe bose bagiye CL, sinzi icyo gikora mu baporoso. Iyo rero itorero ryafashe umwuka ritembera hanze, ivugabutumwa rikaza. Hanyuma twabonye ibintu bitanu. Iyo itorero ryuzuye umwuka, ibibazo biri muri zone byose. Mwabonye basohotse rimwe, tujya hano muri koridoro. Abantu bakoraga, uzi ko babyita umwuga. Hari indi myuga yiyongereye mu myuga tuzi. Bakoraga umwuga w'uburayi. Ubungubu basigaye barahawe irindi zina. Ariko baraje bagera muri 40. Bavuga ubu si yo dusohoka dushyizemo imbaraga. Uzi icyatumye ngabanya umurego? Abantu bakoraga bene iyo myuga, iyo batangiye gukizwa, Abanyarwanda baravuga ngo nzubakira imisure sinzishinga n'imirizo yayo. N'imirizo iraza. Umuntu arakizwa akaza akubwira ati kwiba nibyo byangaburiraga, ndarya iki? Yampaye. None ko mfite umwana wanjye ko ari byo byamushyiraga mu ishuri arigate? Yampaye. Ibibazo bikaba biravutse. Navuze nti akariro gakeya na feri hano, mureke tubanze twitegure, tuve mu nyubako, ahasigaye tujye muri community. Ariko bizaza. Buriya Imana yagiye impumura amaso mbona ukuntu bizamera. Mwihangane mugiye kubona itorero rikora byembye. Nahoze mbibwiraho mu Cyongereza, niturangiza kubaka urusengero tutagikora fundraising y'insengero, nzabwira nti rero ya mafaranga Imana igiye kuyongera. Muyazane dukure indaya ku muhanda, muyazane dukure abantu mu kutagira mitiweli, muyazane dukure abantu mu mvunja, muyazane dukure umurimo w'Imana, abantu bamenye ngo hano hari itorero ririmo umwuka. Haleluya. Buriya urusengero rwatweretse ko dufite ubushobozi. Mu myaka itatu kubaka urusengero rwa 1,600,000 na kandi amaturo ntagabanuke. Buriya kabisa hano hari imbaraga. Nabakuriye ingofero ahubwo nuko ntajya nyambara, mujye ngira gutyo mbabwire ngo nabakuriye ingofero. Ariko ubwo ndabikoze, murabibona.
Amen. Uyu munsi rero muri ibyo bintu bitanu ndagira ngo twibande ku kintu cyitwa itorero ryita ku ijambo ry'Imana. Itorero mwabonye musubire ahandi muri Yosuwa igice cya mbere mufate na ahandi mu byakozwe n'intumwa 17. Hari ikintu gikomeye cyane, hari ubwoko bubiri bw'amatorero. Pawulo ngo ageze Tesaloniki mugende mu byakozwe n'intumwa 17 ngo nagiye. Ingingo ya mbere ndabizi hano sigaye ifite abakristo bakunda gufata note, kandi ni byiza iyo umuntu afashe note ntiyibagirwe ibyo yigaga, kuko niyo yabyibagiwe asubira inyuma kongera agasoma ibyo yari yanditse. Ingingo ya mbere aravuga ngo iyi torero ryuzuye umwuka, ijambo ry'Imana riraryoha kandi rigahindura abantu. Iyi torero ryuzuye umwuka ijambo ry'Imana riraryoha kandi rigahindura abantu. Murebe iri torero mwahageze hano muri 17, amatorero abiri. Pawulo yagiye agi Tesalonika arabwiriza n'ibitangaza birakoreka, abantu batangira guhinduka, abantu batangira kwiyongera. Abayuda b'i Tesalonika bagira ishyari ngo babateranya n'ubuyobozi, hanyuma ni nabo bavuze amagambo akomeye cyane ngo abubitse ibihugu byose baje ni. Duri ba abantu bahinduye isi bageze na hano, ariko bazatuvugaho ririya jambo byanezeza bavuga ngo dore rya torero ryahinduye abantu n'indo ryahaje. Aho tunyuze umuriro ukamanuka, ibintu bigahinduka. Amen. Noneho ariko babonye bitangiye gukurura amakimbirane cyane, abatwara umudugudu babwira Pawulo bati muve hano mugende, kuko bitangiye kuzana imvururu nyinshi. Iyo impinduka zitangiye kuza abantu bamwe bagira se ibi bintu ntabwo ari iby'idini yacu, ibi bintu ntabwo ari ibiki. Noneho bajya i Bereya. Nkunda aya magambo, umurongo wa 11 baravuga ngo ariko abo bo bari beza kuruta b'i Tesalonike kuko bakiranye ijambo ry'Imana umutima ukunze. Mu Cyongereza baravuga ngo they eagerly received the word of God, ngo ijambo ry'Imana baryakiriye bafite inzara n'inyota, baryakirana umutima ukunze, baryakirana ishyaka, baryakirana umunezero. Nubona umukristo utagikunda ijambo ry'Imana, nubona umukristo ubwira ijambo ry'Imana akajya impaka, ujye umenya ngo uyu mukristo yaraguye ari mu mubiri. Kuko ubundi umukristo ufite umwuka aryoherwa n'ijambo ry'Imana. Jyewe rwose Bibiliya amaze kuyisoma inshuro zirenze 40, ariko kimwe mu bintu nkunda ni ukubona umwanya nta kazi mfite, nta n'uri bumpamagare, nkakuraho telefone nkaryoherwa n'ijambo ry'Imana. Nkunda iyo ndi mu ngendo ndende, hari igihe iyo uvuye inaha ngaha ugiye nko muri Amerika uragenda ukagera Amsterdam, indege igerayo mu masaha 12 ya mu gitondo, uri bwuze kongera guhaguruka nka saa yine. Icyo gihe ndagenda nkabanza nkafata icyo bita boarding pass, nagatike kakwemerera kuza kujya ku ndege ikurikiyeho, nkareba ahantu nicara mu nguni, nkabanza nkasenga, narangiza nibura nkasoma nk'ibitabo bibiri byo muri Bibiliya nkaryoherwa nkafashwa. Kuko iyo wuzuye umwuka Bibiliya irakomeza ikakuryohera. Iyo wuzuye umwuka ihora ari nshya, ibifite ibyikubwira, ibifite ibyikwungura ikagukosora. Ingingo ya mbere iravuga ngo iyo umwuka yaje abantu bakira ijambo ry'Imana n'umutima ukunze rikabaryohera kandi rikabahindura. Niba wicayemo hano ijambo ry'Imana ritakuryohera, banza wibaze yuko utaba ufite ikibazo cy'ukuri umukristo w'umubiri ugendera muri kamere gusa. Niba uri umuntu ukunda kujya impaka ijambo ry'Imana aho kugira ngo rigutsinde, wowe ukarigisha impaka, umva ntawe ujya impaka na nyiri igihugu. Halo, ntawe ujya impaka na nyiri igihugu. Nubwo perezida tumutora, sindabona umuministri uhagarara perezida ngo namubaza ngo we kuki ibi bintu mwabikoze mu ryongo mwire ngo kuba perezida ngo hari ukundi igihe mbyumva. Iyo hari ukundi ubyumva hari ahandi ujya. Ariko Imana yo kubera ko ari inyabuntu n'inyembabazi iratubwira tukava ngo jyewe siko mbyumva, ikakubwira ngo ke gashyiga izagushyigura uzansanga. Buri impamvu Imana itwihanganira nuko umunsi w'urubanza utari wagera. Ariko Bibiliya iratubwira ngo nyuma y'urupfu haza urubanza. Icyo gikurikira reka kubwira uti sawa wajya kuvuga ngo harya ngo ibyo mvuga ntubyemera, ngo ibintu usobanurire noneho ukuntu utabyemera. By the way, nta n'impaka mujya, utarabyemera agafite iyindi nzira acamo, nta naho ahurira n'Imana.
nta muntu numwe Imana izashyira mu muriro tuzijyanayo. Ariko ubwo ndavuga bazajyayo, ntabwo jyewe ndimo. Nta muntu numwe Imana izashyira mu muriro, kuko ntaho muzahurira. Umuhanda wafashe niho urangiriza. Muranyumva? Igiti cyose kigwaho cyari kibogamye. Emera wumvira ibyo Imana ikubwira, cyangwa ukomeze mu rugendo rundi. Ariko iyo umwuka yaje, icyambere akora tukundisha ijambo ry'Imana kandi tukaryumvira. Amen. Icya kabiri, ntabwo yuko nshaka kwihuta kugira ngo twe gukererwa. Icya kabiri, iyo abantu batuye mu ijambo ry'Imana, haleluya, barahinduka. Pawulo yandikiye Timoteyo mu rwandiko rwe rwa kabiri, arababwira ngo Timoteyo, ngo kuva mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bishobora kuguhesha agakiza kabonerwa muri Kristo Yesu. Mwageze Timoteyo wa kabiri ibice bitatu murongo wa 15. Aravuga ngo kandi uzi yuko uhereye mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bibasha kukumenyesha ubwenge bwo kukuzanira agakiza gaheshwa no kwizera Kristo Yesu. Noneho akavuga amagambo tugomba kwitaho. Ibyanditswe byera byose ni byose na bya bindi wanga aro na bya bindi wumva utemeranya nabyo. Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana, byavuzwe n'Imana, byahumetswe n'Imana, kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu, bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukwiriye byose bakora imirimo myiza yose. Ubushyitse kandi ryaragukosoye. Erega ijambo ry'Imana ahandi bayigeranya n'indorerwamo, wireberamo ukabona ibitagenda neza muri wowe ukabikosora, rikagukosora ridashakuje. Haleluya. Muri Yeremiya ibice 23 Imana iravuga ngo mbese ijambo ryanjye ngo ntirimeze nk'umuriro w'umucuzi ngo n'inyundo. Buriya rero nkunda icyo kintu, ijambo ry'Imana riragufata rikagushongesha. Kera abacuzi abacuraga izahabu, ifeza n'ibindi, icyamubwiraga ko izahabu ye yahiye neza, yafataga izahabu bakayishyira mu cyungo kinini, noneho bagashyiramo umuriro bagacana, bagacana izahabu igashyuha igatangira igashonga. Yamara gushonga bakavanaho ibintu by'imyanda byabaga by'inkamba byabaga biri hejuru bakabishyira mu kindi cyungo kugira ngo bazongere babishongeshe babikuremo ibindi. Noneho barangiza, icyabwiraga umucuzi yuko izahabu ye yahiye neza niyo yashoboraga kwirebamo akibona ishusho ye nkuko tubona mu ndorerwamo. Yamenyaga ngo zahabu yanjye yahiye neza. Natwe rero ijambo ry'Imana riradufata rikakubwira ngo hindura ibi ngibi, uhindura ibi ngibi, use na Yesu. Iyi Imana rero irebyemo ikavuga ngo iyi zahabu yanjye yitwa Rutayisira Antoine nayishongesheje, imijinya yavuyemo, inzangano zavuyemo, amashyari yavuyemo, kwitotomba byavuyemo, ubuhehesi bwavuyemo, ubusambanyi bwagiye kera, ubusinzi ntibukivugwa. Irebamo ikavuga ngo ndabona arimo kugenda ahinduka agasa na Yesu, wa muriro wanjye urimo urakora umurimo. Haleluya. Ngo ijambo ry'Imana ni umuriro ushongesha n'inyundo Imana ikoresha ikaducuramo ikishaka. Icyo ni ijambo ry'Imana rikora. Nambwiye ngo amen. Icya gatatu, ijambo ry'Imana rikora iyo ryaje. Nabwiye ko twihuta, si ngombwa kuvuga ibintu byinshi ngo abantu bumve. Iyo ijambo ry'Imana ryaje, abantu bahabwa umugisha. Buriya rero kandi mbabwira ikintu twabahombejeho. Kutabigisha Bibiliya ngo muyikunde, ntabwo muzi igihombo twabateje. Igihombo kinini. Abantu benshi bakunda kuba mu gikundiro cy'Imana, icyo mu Cyongereza bita favor. Numvise hariho n'ababyeyi basigaye bita abana babo akazina kitwa ka favor. Kera akazina ndagakunda cyane. Hari akana mperutse guhura na ko ndakubwira ngo witwa nde? Ati nitwa favor. Ngo witwa nde? Ngo nitwa favor. Iyo mba nkibyara nanjye nari kuzashaka umwana wanjye umwe nkamwita favor. Favor ni ijambo nsigaye nkunda cyane. Favor. Ariko nta muntu ufite umwana witwa favor hano. Singuriya. Dore arahari rwose, aramufite favor. Tengera afite umwana witwa favor. We na Beno. Favor. Buriya ikintu gikomeye twagombye gushaka ku isi ni favor y'Imana.
kubaho uri mu gikundiro cy'Imana. Buriye rero musubire handi muri Yosuwa igice cya mbere. Abantu bashaka kugira umugisha mu bintu byinshi ntabwo kwarabahombeje buri iyo tubibabwira kare. Babwira ngo rero buriya uzi ikintu Imana burigize ubwenge nyine n'ubundi niko bimeze. Yari ibizi neza yuko burya abantu bakoreshwa n'ikintu cyitwa inyungu. Iravuga ngo rero aba bantu nimbabwira ngo banyumvire nta nyungu bazakuramo bazabikora. Kuko muri kamere y'umuntu pas d'intérêt pas d'action. Iyo nta nyungu afitemo ntabwo yigora. Iravuga ngo nimugenda mutya muzaragwa ijuru. Irangije iri juru rigira ryiza kandi twese nta uraribona. Nyamara twemera ko rihari. Irigira ryiza. Erega n'ubundi niko ibintu byose burya biba mu byiringiro. Iyo umuhungu abonye umukobwa bakuzura aramureba akavuga ati uyu mukobwa ni mwiza azambera umugore mwiza agatangira kumuprojotamo ibyo azamukuramo. Buriya nitubana azambyarira abana azajya nkorera ibi ngibi azajya nkunda azagira agatangira kurema ijuru atari yageramo. Iryacu Imana yararikoze turarikorera. Yavuga ngo nimugenza mutya nzabaraga ijuru. Ariko n'igihe tukiri hano ku isi iravuga ngo nimwumvira amategeko n'amateka yanjye iyi migisha yose izabazaho. Haleluya. Muzarebe muri Bibiliya inshuro ivuga ngo nimugenda mutya. Reka mbanze mpere mbere ya Yosuwa. Reka mpere mu gutegeka kwa kabiri igice cya 28. Nubwo hari n'indi mirongo myinshi ivuga gutyo no mu Balewi barabivuga n'ahandi ariko reka mpere kuko sindi buyibabwire yose. Ndababwira mike hanyuma mbe nshoje. Aravuga ngo mwahageze gutegeka kwa kabiri 28 nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe. Nuwo kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi. Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi. Favor. Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi. Kandi imigisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. Njye numva abapastori babeshya abakristo. Babwira ngo mwebwe muri imitwe ntabwo muri imirizo. Ngo mwebwe ngo muri. Babwira no ntabwo ariko Imana ivuga. Iravuga ngo niwumvira amategeko yanjye. Ni conditional. Ntabwo ari ukuvuga ngo ubwo jyewe nabatijwe nkakomezwa nkaba mvuga ko nuzuye umwuka uretse ko iyo wuzuye umwuka ubundi biriya biratungana. Umuntu utumvira amategeko y'Imana ngo yuzuye umwuka ni fake. Erega ibintu byose bisigaye bya pirate bisigaye byarabaye byinshi. Ibintu by'ibyiganano. Hari n'uburokore bw'ubwiganano no hari n'umwuka hari n'indi mizinziganano. Umuntu asigaye akavuga ati ngiye kubigisha kuvuga mu ndimi gusaho. Ibyo ni ibyiganano. Ururimi rwanjye ntabwo ari rwo rwawe. Iyo umwuka akumanukiyeho ntabwo usubira mu byo navuga akumanukiraho muri original. Ayo mafotokopi jyewe sinyemera ngo ngiye kubigisha uko bavuga mu ndimi n'ubinyigisha uzaba unyigisha ibyawe. Ndeka umwuka nyiyizireho ampe original yanjye. Ibintu rero by'ibipirate muzigaye mugenderamo gusa byaho ngaho. Iyo mbonye umurokore umbwira ngo yuzuye umwuka nkamubona atagendera mu mategeko y'Imana aba ari pirate. Kuko umwuka w'Imana azaje kubahisha Yesu, azaje kudukundisha ijambo ry'Imana, azaje kudukundisha kuyikorera. Iyo utabikora uburi pirate, uburi fake, uri ikiwani, igikwangara, igicupuri. Ari publicite nyambona irimo ba kiwani na ba gicupuri na baki na ba fake. Ntabwo murayibona. Hanyuma icyo nenda kubabwira Imana iravuga ngo ibi byose nubanze ukabikora iyi migisha yose izakuza ni result. Imigisha ni result yo kumvira favor y'Imana. Nzagusumbisha amahanga yose iyi migisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. Uzagirira umugisha mu mudugudu uwugirire no mu mirima. Hazagira umugisha imbuto zo mu nda yawe n'imyaka yo mu butaka bwawe n'imbuto z'amatungo yawe kororoka kw'inka zawe n'uko imikumbi yawe n'ibindi byose. Hazagira umugisha igitenga cyawe n'ikibuvugiramo n'ibindi byose bikomeza. Iriya migisha yose izakuzaho ari uko wumviye Uwiteka ukagendera mu ijambo rye. Ntabwo ari uko gusa uhagaze mu rusengero. Nta n'ubwo ari n'uko uzaba watanze icyacumi. No. Ntabwo Imana yigeze ivuga ngo duciririkanye ngo numpe icyacumi nzaguha umugisha. No. Jyewe nyihe icyacumi nyishimira ko yampaye umugisha. N'ubundi icyacumi ntanga ni ku byo yampaye. You can't negotiate with God. You can't bargain. Ntushobora kujya impaka. Ntushobora guciririkanya. No kuba uriho ubwawe ni ukuberayo. Ntabwo ushobora guha Imana ngo wibwire ngo nagushyizemo umwenda. Nta mwenda igufiteho. Ngo nawe ubwawe uri umwenda. Nibyo utunze ni umwenda niyo yabiguhaye. Ugasanga abantu barangwa Imana ngo
barababeshye. Muri Yosuwa musubirane muri Yosuwa igice cya mbere aho badusomeye ndihuta. Aravuga ngo reka duhere ku murongo wa karindwi ngo icyakora ukomere ushikame cyane kugira ngo witondere amategeko yose umugaragu wanjye Mose yagutegetse. Ntuzayatesha icyo uciye iburyo cyangwa ibumoso kugira ngo ubashishwe byose aho uzajya hose. Ubashishwe byose aho uzajya hose. Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose. Niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. You will be successful and prosperous. Uzashobozwa byose, uzabashishwa byose. Hallelujah. Tujye muri Zaburi ya mbere twihute. Turacyavuga ku mugisha uva mu ijambo ry'Imana. Iyo mwagombye kwifata mu mutwe kuko ni na ngufiya iratubwira ngo hahirwa umuntu utakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira kandi amategeko yo niyubwira ku manywa na nijoro. Uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Blessed favor. Hallelujah. Iyo ugendera mu ijambo ry'Imana ntuje mu bucabiranya bw'abantu, ntuje mu manyanga, ntuje mu binyoma, ntuje muri corruption, ntuje kwambura, ukagenda nk'umuntu w'Imana koko, imigisha yose iriza. Kandi koko buriya muzarebe ari abantu bakizwa n'amanyanga, ariko umugisha w'amanyanga nturamo. Umugisha w'amanyanga ntuwusazana umeze neza. Ushobora gusaza ufite ubutunzi ariko udafite amahoro. Nta mugisha ugwa mu manyanga. Murambwira abakristo mwabwira, niba uri umukristo ugenda nk'umukristo, ube icyo uvuga kuri cyo, kuko amanyanga ntatanga umugisha. Ariko Imana iravuga ngo hahirwa umuntu utajya mu nama udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagare mu nzira y'abanyabyaha, nticare n'abakobanyi, ngo ahubwo icyo gihe cy'abandi barimo gucura imigambi mibi, ngo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, amategeko y'Uwiteka niyo yibwira ku manywa na nijoro, ngo azahwana n'igiti cyatewe ku mugezi, ibibabi byacyo ntibyuma, number 2 cyera imbuto zacyo mu gihe cyacyo, number 3 icyo akoze cyose kimubera cyiza. Blessed, umunyamugisha, favor. Amen. Ariko reka ndangirize kuri iki, kuko niho favor ikomeye iba. Nkunda cyane, umva Mana uzampa iki ngiki. Hari abantu bajya baririmba ngo nawe ibindi wabireka Mana, kamindura igikoresho cyawe ukazamana iherezo ryiza. Ntabwo ntabwo rikumva, reka mbabwire hari ikintu favor yoroshye cyane. Yohana 14 buriya kuguhindura igikoresho cy'Imana biroroshye cyane, ariko ngiye nkunda kwibera muri feva. Niyo mpamvu nabyaye abakobwa babiri, ariko feva ashobora no kuba umuhungu. Hanyuma umwe namwise Debora, kubera ko ari byo namwifurizaga. Nakundaga Debora cyane, ni umugore w'intwari muri Bibiliya. Wa kabiri avutse avuka turi mu bihe bibi, Imana yaraturinze mwita Jovanis, uvuga ngo Uwiteka niwe waturwaniriye, niwe bendera ryacu. Wenda sinzabura umwuzukuru wanjye nzabwira umwe mu bakobwa cyangwa umuhungu amwe uzamunyitire Feva, azamwite Feva. Feva, reka tugende kuri 20. Aravuga ngo duhere kuri 21, ufite amategeko yanjye akayitondera niwe unkunda. So niba uvuga ko ukunda Yesu arakubwira ngo niba ushaka kumbwira ko unkunda, ariko abakunda Yesu mwampepera, mbega ngo muramubeshya, nimumanure. Aravuga ngo ibyo kuzunguza amaboko no kuvuga ko munkunda ni fake. Ufite amategeko yanjye, ufite amategeko yanjye akayitondera niwe unkunda. Okay, wamanitse wese yibaza icyo kibazo, niba akunda amategeko ya Yesu. Ufite amategeko yanjye akayitondera niwe unkunda, kandi unkunda feva azakundwa na Data. Ariko uzukumva Imana ikubwira ngo ndagukunda, nanjye nzamukunda mwiyereke. Umva ukundwa n'Imana. Imana ikavuga ngo uyu muntu arahana. Imana yatangiye Mose ubuhamya, Miriamu
na Aroni batangiye kumukritikira ngo mwebwe ntimuzi ibyo mukora muratinyuka Yudea uratinyuka uvuga nabi umugaragu wanjye Mose mwebwe mvugana namwe mu nzozi n'amayereko ariko we turibonanira tukaganira visa b'inshuti ariko za Imana gutangira guhamya gutyo iyo rero ni icyo rero giye n'icyo nifuza aho kuba umukozi w'Imana njyewe ntabwo ndi umupagasi oya kampindura igikoresho we ntabwo ikuba igikoresho byo nibi bikurushaho yamaze kungira umwana none nyisa yo kungira igikoresho oya yewe I'm blessed. Umwana w'Imana kuba igikoresho cy'Imana byo sinzi ahubwo ndashaka iyi feva umva agakurikiyeho ngo Yuda utari Iskariyota aramubaza ati databuja bibaye bite ko ugiye kutwiyereka ntiwereke yise Yesu aramusubiza ati umuntu nta muntu umva abashaka gukunda Yesu munuteza amatwi umuntu nta nkunda azankorera iki ngiki azitondera ijambo ryanjye na data azamukunda feva so ni Imana yibonye utangiye gukunda amagambo yayo iravuga ngo Yesu uriya muntu kurepa iyo mubonye andera umunezero ndamwishimira kandi ikibazo cyo nuko Imana yo niyibitureba feva y'abantu ntizakubiki abakristo barambwira ngo pasta ngo turagukunda weze kugira ngo ni feva oya iyo ni iyayo njyewe iyo nshaka ni iya Yesu iya Yesu akajya andi bakavuga ngo Yesu uriya ni umugaragu oya Imana data ikavuga ngo uriya ni umwana wanjye nkunda amwishimira niko yavuze kuri Yesu jya mbwira Yesu ndi wanyemerera kuba wamaze kugera mu ijuru nanjye mu ijuru nkazumva Imana ivuga ngo uriya ni umwana wanjye nkunda amwishimira how about that ninde utakwishimira kumva Imana ivuga ngo uriya ni umwana wanjye nkunda amwishimira ntabwo rero bikomeye iravuga ngo niba ushaka kuba uwo nguwo itondere amategeko yanjye ngo kuko umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye na data azamukunda none nkumva ikiza ari kuvuga tuzaza aho ari tugumane nawe iyo mpora mbabwira hano aho kumpa amacunga uzanterera igiti mu gikari wanjye aho kumpa imigisha uzanzanira uyitanga turi wanjye ushobora rero kuvuga ngo rwose mana ngo icyamukaza ugaturi wanjye akakubwira ati nakubwiye inzira bicamo itondera amategeko yanjye nuyitondera ukayazirikana ntuyatesha ukiburyo cyangwa ibumoso nzaza nturi wawe nzaza ngumane nawe kandi nzajya nkubwira ko nkukunda haleluya nzajya nkubwira ko nkukunda ari indirimbo ya mbonyi itwa ndarari wavuga tangira gucyari kandi nibumvi yo nkuru kona tu ingandi wawe bazamenya urumuri iwe bazahindu ushiti bavuge kuru wanjye nanjye ndu wawe umva rero icyo nicyo nita feva nibumva iyo nkuru yuko naciye ingandi wawe bazamenya ko uri umuntu wahiriwe ufite feva bibahindisha umushitsi bamenye ko ndi uwawe nawe uri uwanjye ya ndirimbo ndayikunda cyane iyo hari ibintu byanteye wasiwasi ndagenda nkafungura telefone nkajya muri YouTube nkavuga ngo ayishyiramo nkicara nkahumiriza nkayumva avuga ngo mana ngiye jyewe gukora ibyo wavuze ngume muri feva isi zashinyica amenyo isi zakambya agahanga isi zatigite nzaguma muri feva haleluya kandi inzira niyo ngiyo sinyibabwiye abashaka kunyiganda tukishakira feva muze duhindurwe n'ijambo ry'Imana kandi nibumviyo uru kona cingandi wawe basambunye kurumo nawe iriwe bazahindu uchiti bafunge kuruwa na jeduwa iyo feva muyishake muyishake kandi ntabwo iri kure kwitondera no kugendera muri risha niho rero nabwiraga ngo twabateje ibihombo iyo tuba twarabibabwiye hakiri kera ugatangira uri akana kari muri Sunday school bakubwira ngo umva mwana kugira ngo uzagire feva somira ijambo wumvire ibirimo ukurane feva wafashe umwana wawe ariko ugatangira kubimwigisha
abanjye bamaze kuba bakuru ariko nkabaye jide rwose uhera kuri akunga kujya ukabwira ngo mwana ujye ubivuga katumva nubwo katabyumva neza icyo bishaka kumva umva rero peti ujye uza musomera ijambo ry'Imana ukurire muri fevu uzarebe buriya abayahudi muzasoma igitabo cyitwa The Jewish Phenomenon kuba basomerwa ijambo ry'Imana bakagira indangagaciro zishingiye kuri iri jambo nicyo cyabageze igihangange ku isi kuko burya feva y'Imana igendera ku byo yavuze uburyo mu mabwiriza y'abayuda iyo umuyuda byaba umwana aramubwira ngo nta muyuda ubindaye nta muyuda ubigisamo mu bagangisiteri muzumva ntabwo muzasangamo abayuda benshi kubera ko bagenda ku mategeko ya Mose uko Imana yabwiye Yosuwa niko bagenda uzarebe umugisha bafite ku isi ubishaka utabishaka n'ibitabo birimo gukorwa ubushaka ndashaka ko muhinduka ariko mukaba icyo muvuga ko muri cyo twisengera Imana turagushimye mwami Mana yacu ijambo ryawe iteka ryose ritwereka aho tuzabonera umugisha uyu munsi twarebaga ijambo ryawe ritwigisha yuko dukwiriye kurikunda tukariyoboka tukaryuza tukarigenderamo kugira ngo tube abanyamugisha reka ibyiza byose tubonamo tubyumvire ibyo ritubuza tubireke duhindurwe naryo biduheshe umugisha wawe bana na buri muntu wese kandi wumvise atsindwa mu mutima kubera ko atagenda nk'uko bikwiriye uyu munsi dutera umwete wo kurisoma no kuryumva no kuryumvira no kurigenderaho hasigaye uhabwa icyubahiro ushyirwe hejuru natwe duhabwa umugisha mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo amen.